Muraho neza nongeye kubasuza mwese abakurikiranye BSTV to mwese aho muri ndabashoje nizere ko mumeze neza nje ubasuza nitwa Bucura Sylvester muri ibyo ngiye kwereka uburyo wakura amafaranga kuri Momo Pay hanyuma ukayashira kuri Mobile Money uburyo watransfer amafaranga yawe akava kuri kode ya Momo Pay hanyuma akajya kuri Mobile Money yawe nizere ko ibintu ndi kuvuga biri kumvikana gusa narakomeza nizere ko wakoze subscribe hanyuma ugakora no kunzogera kandi butarabikora bikore niba wabishoje rero likinga iyi video hanyuma uyisharinge n'abandi bantu kugira ngo bamenye ibyiza byo gukoresha Momo Pay tudatinze rero dorukuntu bigenza nuko uraza ukajya hano warikira nomero muri telefone cyangwa se hano nyirugiye guhamagara umuntu ugakanda akanyenyeri ukana akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri warangiza ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho umunani urwego ukemeza kuri simukadi yawe ya MTN. Yes, ukimara kugira hano rero uraza ugahita ujya hano kuri kabiri hano ku bijyanye na konti ya Momo Pay ukaza ukajya kuri kabiri hano hanyuma ukemeza. Iyo umaje kujya kuri kabiri murabona bakuzanira utuntu dutandukanye kohereza amafaranga kuri banki kohereza kuri nimero kuvunjisha mbega kuzana utuntu twinshi wowe rero uhituza ukajya hano kuri kohereza kuri nimero hano kuri kabiri guci ukemeze ukimara kwemeza rero batakuzana ngo yiba Momo Pay balance izi bakuzana amafaranga yose ufite kuri Momo Pay hanyuma nabo bakakubwira ngo please enter amount transfer shiraho amafaranga ugiye kugira iki gukorera transfer reka shireho wenda igihumbi kashireho igihumbi n'ijana wenda na makumyabiri guce igihumbi n'ijana na makumyabiri hanyuma mitengana hano kuri send guce aha hano ndaza gutashyiramo hano pin uraza gatashyiramo pin kugira ngo n'uri amafaranga yawe noneho ave kuri kode ya Momo Pay uhita ushyiramo pin guca hanyuma ukemeze aha hano rero maje kwemeza batakwereka ngo yellow you have withdraw ubikuje igihumbi n'ijana na makumyabiri avuye kuri Momo Pay account with free nuba ngo ni zero na amafaranga baguca wa Momo Pay account balance izi ugahita kureka balance usigaranye kuri Momo Pay ubu hano ushobora guhita uvamo noneho kugira ngo uhite ubona ko wakiriye na message reka tuze turebe ko turi bwakire message tugiye kureba ko turi bwakire message. Yes, urabona ko message ihise iza. Ni ukuvuga ngo ubu amafaranga yahise ajya kuri Mobile Money yacu. Ubu dushatse twayohereza undi muntu, wenda tukayamwohereza ku yindi kode ya Momo Pay cyangwa se tukaba twanayabikuza bisanzwe tukayakoresha n'ibindi ibintu. Thanks mukomeze kugwa neza. Gusa nujye udakoze subscribe nimba ari bwo bwa mbere, nyamuneka wibuke kugira ukoze subscribe kandi mubara bikoze likinga iyi video hanyuma uyisharinge hanyuma ubone kugenda. Thanks mukomeze kugwa neza.